Ndaje. Yego. Ndaje. Shara, umubyeyi nawe ararengera pe. Yibagiye ko ari umugore muri uru rugo, ibintu akorera umugabo we. Shamana, byibuze yigaragaze rimwe, utabara umwana wawe, umuhe kuba yareba, uzamukorere igitangaza, kuko iyo mbonye ibintu bibera hano pe, bye bintera agahinda nkabura icyo nakora. Umuntu uzagira ikintu wakora pe. Chérie, ko mperuka umbwira ko ugiye kugurisha umurima, ukaba warabicecetse, kandi wa muntu washakaga kugura za miliyoni yari yazibonye, yampamagaye ambwira ko yazibonye? Nyine hari igihe binzamo, bikanzamo, bikamvamo, bikanzamo, bikanzamo, bikamvamo, bikanzamo. Rwose ubu ngubu ntabwo ndafata umwanzuro ufatika ngo umenye ngo nagurisha cyangwa sinagurisha. Kandi nicyo mpfa nawe, ntabwo uzi gufata umwanzuro nk'umuntu w'umugabo. Uhora uri muri zagazagazagazagazaga. Wajya ufata umwanzuro nk'umuntu w'umugabo. Icyo nicyo kintu mpfa nawe. Ega kugurisha, nawe ubona n'ukuntu umeze gutya, nese ubu None se wagurishije nyine ukivuza, tugakuraho amafaranga yo kukuvuza? Gusa namenya nsinya gute? Wenda nko gusinya gusa, nsinyiye ibintu Nzagufatira ntazi. ukuboko usinye. Icyo rwose, ntabwo uzi gufata umwanzuro nk'umuntu w'umugabo, uhora uri muri zagazagazagazaga. Wajya ufata umwanzuro nk'umuntu w'umugabo. Erega Se kugurisha mba numva nari fier yabyo rwose. Mabuja, ntiwareka na boss akabanza agacya koko? Nubona ko agwaye, byibura ibintu byo kugurisha ukazabimuzanamo nyuma. Umva muko, ngewe nta mbwa n'ingegera zijya zimenyera. Uri kunyumva? Unteze amatwi? Iby'urugo rwanjye ubyinjiyemo ute? Icyo nicyo cyakuzanye? Jya mu kazi kakuzanye. Uri kunyumva? Mbabarire, nicyo nakubwiraga. Nta nama zawe nkeneye. Ako se wajya ureka Uko kubwira ameze. umwana nabi? Bakwasi. Wajya ureka Ngo? kubwira umwana nabi? Ufitanye iyihe gahunda wowe nawe? Ufitanye iyihe gahunda, ko nsigaye nanabakemanga mwebwe? Ako ujya ureka kubwira umwana nabi. Gahunda se, hari gahunda ubonye turi kumwe nawe hano? Ah! Kandi wowe ibyo byiso byawe nzabiturumbura, ntukankinishe nawe wagisaza we. None se uko niko kugurisha uzanye, ibintu byo kuvuga ngo Kugurisha, ntabwo ujya ufata imyanzuro. Nicyo kintu mpfa nawe, ugatuma ndakara, ugatuma nzamura akamaro. Njyewe mba mfite ubwoba ko wenda ninsinya n'izo mpapuro nkazisinya, nshobora no gusinyira n'ibi. Ubwo se nsinyiye ibisasu bikanturitsa, ko mba numva uzi unatubwira nabi? Ubwo mba nzi imigambi uba ufite ari iyi, uzi umbwira nabi, ubwira abantu bose bo muri iyi nzu nabi, ameza uyabwira nabi, ikintu cyo tukayibwira nabi. Ubundi wajya uvuga neza kuko Si wowe utuma nkubwira nabi, wa mugabo. nk'umuntu Imana yaremye. Si wowe utuma nkubwira nabi? Ngaho ujya aho wari ugiye. Umva mukobwa, ibyo urimo byihorere. Kandi hano hantu hasa nabi. Ndabona icyakuzanye atari akazi, ahubwo mbonye usigaye unanyinjirira ku mugabo wanjye. Rero ndavuna, akazi kihorere, nzajya nkikorera cyangwa nzashaka n'abandi bakozi bafite umutima w'abantu. Mabuja. Rero ndavuze ngo fata icyitwa icyawe, umvire mu rugo. Mabuja, ngo mbabarira, ntabwo nzongera kumuha amazi, uzajya amwihera. Fata icyitwa icyawe, kuko amagambo yose wavuze nayumvise. Ariko N'ayo umugabo yavuze ngo ufite amabuno. Basi mbabarira, ntabwo nzongera Asigaye areba amabuno, nawe ukavuga ngo ndi umugome. Nabumvise. Ariko ntabwo Kuva kuri nigeze 1 kugera ku 10, nabumvise amagambo yose mwavuze. Rero ko mwabuja ari kumwe. Aho kugira ngo uzansenyere, Wambabare ko ntazongera koko. Fata imyanda yawe umvire mu rugo. Wumvise uko navuze? Turumvikana? Mabuja, wambabare, babara, ntabwo nzongera. Fata imyanda yawe umvire mu rugo. Mabuja, waba Ibyo ni ryo jambo rya nyuma mvuze, nta kindi kintu nshaka kuvugana nawe. Turumvikana? Tora utwawe umvire mu rugo. He, sanga warangije kuzinga ibyawe wagiye. Ha, urabona stress uba unteye wakirondera cye. Kanze nihamagarira umumara zino stress. Allo? Allo? Bite chéri? Umeze ute? Sha, ndagukumbuye. Hari ibintu biba bimaze kuntera stress. Iyizire mu rugo umara izi stress mfite. Hasigaye cya gihumyi kiriya cyo ntacyo kintwaye. Agakozi ko ndakirukanye. Nonaha? Sawa shu. Ndagutegereje. Yego. Sawa. Iyizire rata. Umara izi stress mfite. Chéri, waje ugakingura umuntu ko ari gukoma. Reba umuntu uri gukoma. Karibu. Chéri, usanze ari nde? Umushyitsi. Mukomere, mukomere. Komeye. Mumeze neza? Niwe yambwiraga mukorana. Njyewe. Ko muticara se? Yicara. Yicara. Ngo yicare, chéri. Chéri, ni izina rusange. Nuko yibeshye nabwo. Ni izina rusange, chéri. Yaribeshye ariko. Okay. Ko yibeshye ariko. Ni izina rusange, abantu bose bararyitwa. Aho baba bicaye. Chéri, reka muzanire rero agafanta ko kunywa. Yego. Mube muganira, ndaje. Genda Reka uka. mfate amafaranga mu cyumba. Bose. Karame. Nanjye kugusezeraho. Aje kunsezera? Yego. Ugiye he? Mabuja, mfata umwanzuro wo kutaguma muri uru rugo. Yagufata umwanzuro wo kutaguma mu rugo kubera iki se? Wakoze iki? Ubuse kumbwira ngo yasanze turi kumuvuga nabi. Turi kumuvuga nabi? Yego. Njye nawe se cyangwa wowe n'abandi bantu? Njye nawe. Tumuvuga nabi gute se? Twamuvuze nabi gute? Ahubwo akagenda atansanga hano. Ese ko kuri seri uragiye? Ahubwo nyine uzakomeze witeho. Oya, njye ndibaza. Uri seri uragiye? Uragiye? Ca hano nze nkwereke nca agasuzuguro. Buryo. Cara hano nze nca agasuzuguro. Si bose urareba. Njye ndareba ibyo byigutungura, urumva? Cara hano nze nca agasuzuguro. Njye ndareba, humura, ndareba, humura, reba, ni njyewe, sibyo? Njye makote ndareba rwose. Oh my God. Umva ibintu yirwa nkorera, yirwa yinjiza abagabo hano, agira ibiki, mbireba hano muri salo. Uribuka igihe mu nsengero? Urabyibuka? Nyuma yaho hashize nk'iminsi ingahe ndakira. Urukumva rero nakomeje kwitwararika ngo ndebe ibyo mukora hano muri iyi nzu, nawe ibyo ukora narakurebaga, nawe ibyo akora naramurebaga. Iyi nzu, ibyo mwirwaga munyikaragaho imbere n'abare. Chéri, sha urakoze. Yego. Mvuga Nishimiye neza. pe. Aha. Stress nari mfite zirashize. Okay. Nizere ko nanjye rero amafaranga ugiye kutuyampa yose. Si ubu noneho urampamagaye. Urashaka angahe? Aya ndi wampamagara kuwa kabiri. Sibyo se? Ugiye kuvuga ko naguha 100 ryose? Sinagushimishije se? Mwese niwe wanshimishije, 100 ni menshi. Aho ahubwo se nibona kuba gatatu ahubwo ukaba byita. Aya nawe. Icara, urumva? Ndaje nca agasuzuguro kari ko muri iyi nzu, ndaje nkaca, urumva? Tuzajya duhuzwa n'amafaranga gusa. Ase bakamaze ngo se. Nta undi muntu rw'ibyishimo nk'ibyo ngo. Cyakora ujya unshimisha mwana. Niyo mpamvu rero nanjye ugomba Kamara umubabaro. Niyo mpamvu rero nanjye ugomba kuyampa yose. Ugashyiraho nyine Ntacyo n'agahimbaza muziki. Ntacyo, ndaguha 100, sibyo? 100? Okay. Ah, rero nyine. Ndavuze ngo usohoke muri ubwo buriri mugende. Uri kunyumva? Ntabwo uri kunyumva. None se chéri, urabona? Ndavuze ngo Urabona, chéri? usohoke muri ubwo. Nta Kinyarwanda uri kumva? Chéri, mbabarira. Wowe kugira ngo uriya mukobwa asohoke hano, bari wowe usohoka kandi usohokane n'uwo w'umugabo wawe mugende. Chéri, mbabarira, n'Imana yo mu ijuru izakubabarira. Wowe se kutambabarira uri kuncika? Mbabarira, mbabarira, ntabwo nzongera. Nari nzi ko utabona. Mbabarira, ntabwo nzongera. Chéri, none se urabona? Ndabona. Noneho ubwo wari uzi neza ko ntabona ibyo wirirwa unkorera? Wabirebaga iwawe. Mbabarira, chéri. Ndavuze ngo musohoke, musohoke mugende hanze. Mbabarira, chéri, mbabarira. Musohoke mugende hanze bitaraba nabi mwabana. Usabye imbabazi, mbabarira. Aho kugira ngo uriya mukobwa Divine asohoke muri iyi nzu, ahubwo we sohokana n'uwo mugabo n'abo bagirwa abagabo bawe, musohoke se mugire vuba. Byambabarira, mbabarira ni ibiki? Mbabarira, chéri, mbabarira, n'Imana yo mu ijuru izakubabarira. Girira ko twabaye umwe, twabaye umugore n'umugabo. Mbabarira, ndakwinginze. Ngo mubabare? Reba nk'urwo rugabo ukuntu rureba. Ubundi kijya mu buriri bwo. Sha, umva, ndavuze ngo musohoke mugire vuba vuba, muvire mu buriri, mugire se vuba.